nawe nagira ngo nkubwire ngo hari ibintu byakugambaniye. Biravuga ati uko byagenda kose uyu muntu tugiye kumurogesha tumushyire mu gatsiko k'abadayimoni ntazaveyo. Baravuga ati tugiye kumujyana mu bapfumu tumugambanire ntazaveyo. Ariko nkuzaniye ijambo rivuga ngo Imana igukuyeyo mu izina rya Yesu. Hari abadayimoni benshi bohereza ku buzima bwawe. Hari abantu benshi bakugiriyeyo bumva yuko bafashe ijambo ku buzima bwawe, ariko hari Imana ikura aho abadayimoni bagushyize ikabakurayo, ikagukurayo. Imana igakora imirimo n'ibitangaza. Nagira ngo nkubwire ngo iki gihe bafata Yesu bakamugambanira, barangiza bakamushyira umutambyi mukuru cyangwa se umukoresha mukuru, arangije aravuga ngo dukwiriye kumugambanira tukamwica, bikarangira bikibagirana. Ariko bari bazi ko bari bumuhezeyo, bari bazi ko byarangiye. Nagira ngo nkubwire ngo nawe hari abantu bakugambaniye, bakugambanira ku kazi bumva yuko bitagishobotse, ariko hari Imana igushubije ku kazi mwene data. Nagira ngo nkubwire ngo hari abakugambaniye bajya muri bizinesi zawe, barangije barazicagagura, ariko nkuzaniye ijambo rivuga ngo ibyo bintu Imana ibitesheje agaciro. Nagira ngo nkubwire ngo hari abakugambaniye bakwinjirira no mu rugo, barangije bashaka kugutanya n'umutware wawe, bashaka kugusopanya n'imiryango yawe. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ibyo bintu byose Imana ibitesheje agaciro. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo mu kazi igihe cyaragezwe urangwa kubera ingabo z'abadayimoni, ariko mu ijuru hari Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo umuntu ashobora kuza ku buzima bwawe akavuga ati uyu muntu nyiriho nta terambere azangirana, uyu muntu nyiriho azajya abyara apfushe, uyu muntu nyiriho nta kazi azambonana. Ariko mu ijuru hari Imana iri hejuru y'iyo migozi ya Satani. Mu ijuru hari Imana ifite imbaraga zibasha gutsikamira imigozi y'abadayimoni. Nagira ngo nkubwire ngo iki gihe kimwe bagambaniye Yesu, barangije bamushyira Pilato, barangije bamushyira umutambyi mukuru, barangije bamujyana ku musaraba. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo bamaze kubona ko urubanza rutsinze Yesu, nta kindi cyakoze uretse Pilato, uretse yamugambaniye, nta kindi cyakoze yagiye kwiyahura yimanika mu mugozi, kuko bari bamaze kubona ko bagambaniye amaraso atariho urubanza. Nagira ngo mbwire ngo hari abantu bakugambaniye bumva yuko bagufashe bugwate utazava ahantu bagushyize, ariko bagiye guhindukira bavuge ngo ni Imana wasenze, bagiye guhindukira bavuge ngo Imana yasenze, Imana akorera ni Imana ifite imbaraga. Haleluya. Hari ijambo rikomeye Imana izanye ku buzima bwawe. Hari abadayimoni bagutsikamiye bazi yuko ibintu byawe byarangiye. Hari abadayimoni bohereje mu bana bawe barara bameze nabi, ariko nagira ngo ubwire ngo uyu mwaka utararangira hari igitangaza Imana ikoze ku buzima bwawe. Imana igiye gufata izo mbaraga nirangiza izitesha agaciro, nirangije kwambika ijambo ry'ubutwari rikomeye. Nagira ngo ubwire ngo hari ubutsinzi Imana izanye ku buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Nagira ngo ubwire ngo bamaze kugambanira umwana w'Imana, barangije baravuga ngo bagambaniye amaraso atariho urubanza. Hari abantu bagiye gusubiranamo kubwo kugambanira ubuzima bwawe, bavuga ngo bagambaniye amaraso atariho urubanza, bavuga ngo mbese bagiye gusubiranamo kubera imbaraga z'Imana. Iyo Imana yamanutse dayimoni zisubiranamo. Haleluya. Iyo Imana yamanutse imiryango yakwanze isubiranamo. Iyo Imana yamanutse, haleluya, hari ibihindizo bicikamo kabiri ukambuka. Iyo Imana yamanutse ku buzima bwawe, ubutware bwa Satani buburizwamo. Hari Imana mu ijuru ifite imbaraga. Nagira ngo ubwire ngo Imana yo ifite imbaraga. Bamaze kugambanira Yesu, barangije bamujyana ku musaraba. Bibiliya iratubwira ngo iki? Iratubwira ngo bamajije kumugambanira, amaze gutanga ibitangaza byaratangiye birakoreka. Haleluya. Imishitsi yaratangize iratigita ku isi kubera ko bagambaniye amaraso atariho urubanza. Haleluya. Ubwira kabiri butangira kuza mu isi kubera ko bagambaniye amaraso atariho urubanza. Ba Pilato bayibone n'abandi bamugambaniye babona bagambaniye amaraso atariho urubanza, barangije baravuga ngo nta kindi twakora uretse gufata ibiceri twamuguze tukabijugunya mu rusengero. Haleluya.
najya nkubwire ngo mu ijuru hari Imana ikomeye, mu ijuru hari Imana ifite imbaraga, mu ijuru hari Imana ibasha gutsikamira imigambi ya Satani. Najya nkubwire nubwo umaze igihe kinini barakuzinze ku buzima bwawe ngo ntabwo uzabyara, mu ijuru hari Imana izingura. Haleluya! mu ijuru hari Imana izingura yarangiza ikaguha urubyaro. Najya nkubwire nubwo umaze igihe kinini barakuroze babona yuko ubuzima bwawe benda kuzagusarisha bakabukira ku musozi, nkuzaniye ijambo rivuga ngo mu ijuru hari Imana ishoboye, hari ibintu Imana, hari imigozi Imana izituye ku buzima bwawe. Wowe nyumva